Bantu bacu mumeze mute? Turabibutsa ko uru ari Urugo Rwiza TV, channel ibagezaho amakuru atandukanye yibanda ku muryango. Ubu noneho tugiye kubazanira inkuru ivuga ko abakozi bo mu rugo, baba ab'igitsina gore cyangwa ab'igitsina gabo, bashobora kugira uruhare mu isenyuka ry'umuryango. Ibi bishoboka iyo babonye umwanya bakinjira ahoroshye, bagakubitira mu ivi, maze bagakanda ahari intege nke, ni ukuvuga ku makimbirane cyangwa se ukutumvikana guke cyangwa ukutita ku bintu kw'abashyingiranywe. Byashoboka bite? Yaba ari umuhungu cyangwa se ari umukobwa, umukozi wo mu rugo ashobora kugira uruhare mu isenyuka ry'umuryango. Ni nayo mpamvu abashakanye baba bagomba kuba maso, ntibahe urwaho cyangwa se ngo bahe umwanya umukozi wo mu rugo maze ngo abe yabatandukanya cyangwa se akazana icyuho mu mibanire yabo. Birashoboka ko umugore ashobora kugira intege nke mu kwita ku mugabo, maze ugasanga umukozi wo mu rugo niwe ukora buri kimwe cyose, naho umugore ari busy. Umukozi wo mu rugo akaba ariho akeya umugabo, akita ku rugo, ari nako yimeza neza. Umugore akaba nyirantibindeba, mbese yibereye ku ikoranabuhanga, mu nshuti ze, yikubita hirya no hino, ibintu bikadogera, ugasanga buri kimwe cyose gikorwa n'umukozi wo mu rugo. Muri iyo mimerere, iyo umugabo atabaye maso, ashobora gutangira gukururwa n'uwo mukozi wo mu rugo, cyane ko akenshi baba binyuraho bakoza akarenge maze bakishyira ku myako kakava. Umugore rero utagira icyo yitaho mu rugo, wabaye nyirantibindeba, ameze nk'umushyitsi, ntacyo akora, nta kimukozwa mu rugo, akenshi umukozi wo mu rugo ashobora kumusimbura. Umugore, ita ku rugo rwawe, bitari ibyo ushobora gusimburwa n'umukozi wo mu rugo. Ibyo bishobora none kuba ku mugabo igihe urugo rufite umukozi w'igitsina gabo, akaba umugabo utita ku mugore, ushobora gutaha bwije cyane, rimwe na rimwe yasinze, agafata umugore nabi, amuteragirana, amukubita ibipasi, amagambo mabi, amwuka inabi n'ibindi. Ugasanga umukozi wo mu rugo w'igitsina gabo wenda niwe wita kuri nyirabuja, amuhumuriza, mbese ugasanga niwe ufite imico yo kubaka urugo. Mu mimerere nk'iyo nawe ashobora kuvangira abashakanye, dore ko rimwe na rimwe igitsina gore kigira intege nke kurusha, bityo akaba ashobora kuryamana n'umukozi wo mu rugo, umugabo ari we urusenya. Ubwo rero ku bashakanye mugomba kwirinda amakimbirane. Irinde guhoza ku nkeke uwo mwashakanye mu gihe mufite umukozi wo mu rugo, bitari ibyo ashobora kugusimbura, wowe ugahora uri umushyitsi, kandi amazi yamaze kurenga inkombe byagora kuyagarura. Ngayo nguko ibyo mu miryango n'abayigize, iby'abakoresha n'abakozi bo mu rugo. Reka tube duhagarariye aha, tubibutsa gukora subscribe, gusharinga, gukora like cyangwa kutwandikira niba mushimishwa na videwo zacu cyangwa se hari icyo twahindura. Reka tube duhagarariye aha, naho ubutaha, bye bye.